Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ni Imana yawushyize ngo twishime tunezererwe, cyane cyane tunezererwe muri yo. Haleluya, haleluya. Ni ukuri turashima, tuzahora dushima, nta kintu na kimwe kizatubuza gushima, kuko Imana yacu ni nziza, ntabwo ijya ihinduka, ntabwo ari ibihe, ntabwo ari abantu, ntabwo ari iki. Haleluya. Imana yacu ni nziza, ntihinduka, uko yari niko iri, niko yahozeho. Haleluya. Urukundo rwayo ruracyari rwa rundi, ubuntu bwayo, imbabazi zayo zo ngo zihoraho ari nshyashya, ari nshyashya mu gitondo. Mbega iyo ugize amahirwe ukabyuka, aba ari imbabazi z'Uwiteka. Haleluya. Turashima rero, turashima kandi ndashima n'ukuri ku buzima bwa buri muntu wese. Imana izajya ibakomeza, Imana izajya ibakomeza, ibarinde, ibajye imbere, ibagenderere, ibaguke, ibagure mu byo mukora byose. Imana izajya ikomeza ibasetse muri uru rugendo turimo rwa gikristo. Ni ukuri Imana izajya ikomeza itwigishe twese kugira ngo tubeho ubuzima, mbega tugendere mu nzira Imana ishaka ko tugenderamo. Haleluya. Kandi tubeho uko Imana ibishaka. Haleluya. Ni ukuri Imana yo mu ijuru, icyumweru twatangiye, yigaragaze mu buzima bwanyu, yigaragaze mu buzima bwanyu, kandi tuve mu bwiza tujya he? Tujya mu bundi. Ni igihe cyo kuva mu bwiza tujya mu bundi, tuva kuri level imwe tujya ku yindi yo hejuru. Haleluya, haleluya. We shine brighter and brighter. Mbega duhore twaka, twaka, twaka uko byagenda kose. Haleluya. Mbifurije amahoro y'Imana, ni ukuri, mu miryango yanyu, mu mitima yanyu, mu bihugu byanyu, aho muri hose, mu byo mukora byose, amahoro y'Imana agwire mu buzima bwanyu. Haleluya, haleluya. Uyu munsi rero ngo tuganire ku ijambo rigufi riva mu Migani 3, ndahera ku murongo wa mbere nongeye ku wa gatandatu. Haravuga ngo: "Mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye." Haleluya. Ngo umutima wawe ukomeze amategeko yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo: "Mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye." Haleluya. Noneho umurongo wa gatatu niwo bavuga ngo: "Uhore umwemerera mu migenderere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo." Ngo uhore umwemerera mu migenderere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Ntiwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bene data, iri jambo ni ijambo ryiza cyane. Haleluya. Ngo duhore twemerera Uwiteka, haleluya, ngo nawe azayobora iki? Intambwe zacu, imigenderere yacu. Haleluya. Inzira tuzajya tunyuramo. Mu bintu byose dukora nk'abakirisitu, tujye tumenya ko ntacyo twagira tudafite Yesu. Si byose? Ni ukuri ntacyo twagira. Wenda ushobora kuvuga ati: "Siko hari abantu bageze ku bintu byinshi, haleluya, badafite Yesu, batazi Yesu, ni abamiliyoneri, ni abameze gute?" Oya, burya ntukarebe mu buzima bw'undi, kuko ubuzima bw'undi ntumenya ibyo umuntu yaba ari gucamo nubwo yaba yicaye muri ibyo bintu byose. Haleluya. Hari abandi nabo kugira ngo bagere aho bagera muri ibyo byose, hari izindi nzira bacamo. Si byo se? Hari izindi nzira wenda utazi.